Chita Magic. Izi modoka zose mureba impamvu muzireba ha zikaryoha nuko mwabonye umwana w'umukobwa ko yaricaye muri Benzo kwasaga. Reka rero uyu ngwi mukanya agiye kujya kwa Tadabo Kabeni hariya mu yirebe uko abameze. Aricara marcha ugira ngo ni Queen Elizabeth igera afite imyaka 24. Nababwiye ngo icya mbere amafaranga sinyi aha na amadinari. Amadinari na amafaranga ataboneka muri Afrika, na amafaranga adakoreshwa muri Amerika, na amafaranga adakoreshwa Iburayi. Ayo mafaranga akoreshwa mu bihugu bibiri nayo mafaranga ahenze ku isi. Okay. Yes, super. Wenda nuko bari kubaza ukanga kugisubiza mu minsi ishize nibyo babigarutseho. Bruce Melody yatangaje ko asinyiye miliyari y'amanyarwanda. Oya Bruce Melody we. Muretse nkuce mu ijambo Chita Magic. Mutumire bwanje mwabwitabiriye. Ndashimira Imana mbere ya byose nyagasani kuko Imana ni ituma ibi byose biba. Ndashimira igihugu cyanjye kuko atari igihugu ntitwakabaye turaha twese tunezerewe dukora ibitu dufite freedom twikora ibyo twikora ibi namwe mureba. Cyagatatu ndishimira jyewe the front line commander ATM machine ndishimira kuko buri Imana iragufasha ariko ikagufasha hereye kubyo nawe ukora ugaragaza. Niyo mpamvu no mu gitabo cy'Imana ivuga ngo tera intambwe imwe gye ntere 99. Ndashimira Tom Transfer kubwo umwe hariko bangiriye icyizere bakemera kongera brand ambassador wabigiye cy'umwaka umwe. Ndamushimira Tom. Mu byukuri ni ibiganiro twagiyemo igihe kirekire. Arambwira ati ndashaka kugira brand ambassador wanjye nubwo yari afite n'abandi bamamaza ibikorwa by'umujya mubabona. Hari abanyamakuru afitanye n'amasezerano, hari abastari bamwe na bamwe. Ariko yarambwiye ati iyo uri mu ishyamba ukaba utarirukanamo intare, cyangwa se iyo uri mu ishyamba ukaba utarahura n'intare cyangwa ngo murebane ubuhura n'abandi bose, ariko intari utaragongana nayo buryo butarajya mu ishyamba nyaryo, kuko ishyamba nyaryo rirangwa no kubamo intare. Ndayimushimira rero intare yayigezeho, ni super manager. Mu byukuri mbikuye ku mutima ndabashimira cyane. Tom Transfer rero ni nk'uko mubireba ni company ikodesha ikanagurisha amamodoka ndetse ku giciro gito ikanakopa babandi bashaka kugira amamodoka bakaba bagaragaza skedi y'ukuntu bazishyura, baraza bakavugana n'ubuyobozi cyangwa se n'ababishinzwe muri Tom Transfer. Then Tom Transfer icyo gihe babigufashamo ukabona imodoka nawe ukishimira ko igihugu ari cyiza. None se kumva ko igihugu ari cyiza ukumva ko Yesu agira neza nka yamvugo yonjya numva ngo ariko ni nabyo Yesu agira neza koko. Ndabashimira rero abanyarwanda n'abantu bakomeje kungirira icyizere. Wenda iby'amafaranga nasinye cyangwa se n'ibindi bibazo ndaza kubaha umwanya wanyu, ariko ndagira ngo mbabwire uko Tom Transfer ikora n'ibikorwa byayo bitandukanye kuko si n'amamodoka gusa igira. Ndagira ngo rero mbabwire uko Tom Transfer ikora bimenye. No kuvuga ngo Tom Transfer hari nabibaza batari ko se batuye umuntu uko akize batafite amamodoka menshi batayakura he bati business ye bati sosi y'inkomoko ya business y'umugabo Tom Transfer ufata abastari bose. Ndabasubiza mbabwira ngo ariko wa mukobwa mwiza ugomba kuza gukonfirma ko imodoka zose zimeze neza ari hehe. Wa wundi mwiza muri aba kuko abangaba bamaze gukonfirma, hari undi ugomba gushyiraho ikimenyetso cyanyuma. Yo bita mu cyongereza ngo ni final touch. Ari hehe wawundi? Araje, okay, very nice. Tom Transfers rero harabibaza batari ko se bati Tom Transfers uyu
ibi bikorwa amafaranga yakura he akorana n'abantu ki cyangwa se ibi reka gatumane nteceke kuko ladies first very nice that's good wow that is Rwanda final touch yo bita ngo ni HD high definition quality ngire ngo mama bireba no utamureba ariko abandi bamurebyo waje wa niko ye to mu transfer yo nagira ngo mbabwire ko kubw'umwe ariko ndamushimirage ndamushimira nkuko n'abanyarwanda bafite ubwenge cyangwa batekerereza igihugu bamushimira koroshya ubuzima gutuma abantu babaho neza ngire ngo Perezida wa Repubulika wacu yaravuze ngo Imana yaduhaye igihugu hasigaye dukoresha amahirwe twibesheho iryo ni ijambo rikomeye mugiye kuri sesengura mwebwe abanyamakuru abantu bakuru bakaza kuri sesengura Imana yaduhaye igihugu hasigaye dukoresha amahirwe twibesheho kwibeshaho nuku uyu mugabo aravuga ati reka noroshye ubuzima bw'abanyarwanda kuko igihugu cyanjye cyampaye opportunity ngo ngikoreremo gihakora neza kurikije amategeko y'igihugu nkuko abandi nkuko igihugu kibitwigisha narabivuze ko umuntu abaho kubera ko Imana imuhaye umugisha igihugu kimushyigikiye kuko igihugu kirazibukira kikavuga kiti ukora cyangwa ngo ubukora ibintu gusa byiza bitasenya cyangwa bitahungabanya umutekano w'abantu cyangwa se w'ibintu ikindi na ukora ushaka iterambere umugabo rero nawe no gushimirwa nabavuga nti ashobora kuza ni modo ushobora kuza ufite amafaranga make ukamubwira utariko wenda nzakwishyura gutya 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 muri instruments akakubwira ati ntacyo ubwo nta bafite cyagufashije ariko nawe ukabafunga wa mugani wa yamvugo y'iki gihe nawe ukabafunga gakye gakye ukabanza murabizi ko mu buzima bwacu bwa Kinyafurika tureke kuvuga iburayi mu buzima bwacu bwa Kinyafurika me I love Africa because everything good is in Africa niba muri abantu batanabizi bayimenye the richness is in Africa muzasome colonization mwumve buriya abazungu bajya bansetsa cyane baravuga ngo ntimukice ntimugasahure baje kutukoroneza bafite bibiliya batwigisha ibyo bintu ngo ntimuzice ntimuzanasahure kandi bo basahura Afurika buri gihe urumva iyo strategy wende byose nshaka kubigarukamo sibyo byanzanya ariko nabyo mujye niyo mpamvu me I love Africa ntawo najya ni ha papa Africa everything is in Africa to mu transfer rero mpamvu bivuze yoroheje ubuzima aravuga ati ikintu ngomba gukora cyambere ndabanza guharanira ko nubwo ndiho neza nubwo nakwitwa ko mfite network nkorana n'abantu ariko ntacyo byabimariye ntagize icyo ubwo bushobozi Imana yampaye mbusangije abandi ngo nabo kubera ko narabikubwiye ko njya mbabwira ijambo iteka nkababwira ngo kuri iyi si ntabwo umuntu azibukirwa ku mamodoka yatunze ku mafaranga menshi yagize muri banke ku nka nyinshi yatunze kubuha ahubwo umuntu azibukirwa ku bikorwa byiza by'iterambere yakoreye abantu biri positive niho umuntu azanavo bakavuga turi umuntu niyo mpamvu ubona twibuka ba Nelson Mandela niyo mpamvu ubona twibuka ba mwari mujuri yasinyerere niyo mpamvu ubona none ahangaha tuvuga tuti bankwame nkurume bande kuko ni abantu batekererezaga abandi imibereho myiza kugira ngo babeho ubu rero uyu mugabo nawe congratulations to him yaratubaniye abantu nagira ngo mbasobanure ku bukire abantu baravuga atari ko si umuntu kwakiza ari muto ubukire bwabukuye to mu transfer afitanye amasezerano na Toyota Belgium abangaba bafitanye amasezerano meza yo kumuha amamodoka nawe akasangiza abandi cyangwa se agatuma abandi nabo boroherwa n'ubuzima kuko niba nashoboraga kuva rwa rugendo rwanjye nakoze rwo mu Mutara kuva convention center nkagera mu Mutara murabizi nubwo narukoze ariko iyo nuko byahuye n'ukundi umusiporotifu ntera push up icyo gihe nateye push up 400 murabyibuka ubundi najyaga na 120 yo mbyutse ariko iyo nza kuba mfite izi modoka za Tom Tonazi bavuga yogene ntagura ni modoka mba naranyarutse mu minota ingahe nkabangezeyo Tom transfer rero akagirana amasezerano n'abandi bantu bako indi societe y'amamodoka iba mu Budage yitwa ngo ni Africa Arucu abangaba nabo na abantu bakorana na Tom transfer agashobora nawe agashobora kutugezaho amamodoka agashobora kutugezaho ibindi bikorwa bye byiza mugiye kubona hariya muri Majerwa rero hari stand ifite amamodoka hafi ijana ya Tom Transfers not Tom Transfer I'm sorry ni Tom Transfers abari aho ngaho Tom Transfers rero afite n'ama supermarket yirango mwayibonye nk'iri ya supermarket nziza mwayi muraza kwerekana ariko akagira apartment
hari apartment ye ari kibagabaga ya Tom Transfers, hari apartments ze ziri Kicukiro hagata bariko, hari na showroom igiye gufungurwa cyangwa se yamaze gufungurwa nubwo akirimo kongerwa ibindi bikoresho cyangwa se modoka iri gahanga. Abantu bajya babona icyapa cya Tom Transfers, mu byukuri abantu bibaza batesuru ya mugaba amafaranga yakura he akora nabandi, nababwiye hari societe bita ngo ni Toyota Belgium, hari nabitwa ngo ni Africa Arutu. Ni byiza muri neko reka mbabaze ikibazo namwe mwabanyamakuru, umuntu agiye guhaha yarangiza akajya kuzana hanze ari kakubaka iwabo, uwo naba ari umugabo? Naba ari umugabo? Ni mumfashe mu byo bayiro bya dukomera amashyi umugabo, kuko ibyo yadukorera ni byiza gose. Ndabashimiye rero banyamakuru, ndabashimiye abakobwa beza, ngira ngo murabireba ko abakobwa impamvu baraha arababikumbaza bari buze kumbaza batari ko se abakobwa kuki baraha super barakora iki. Nagira ngo nkubwire ko inzu itagira imitako ibisa n'imva. Inzu itagira imitako buryo bari imva. Wabyumvishije? Niyo mpamvu burya abadamu igitsina gore burya niyo mpamvu twashyizeho slogan ivuga ngo ladies first. Burya uzareba inzu urayubaka bamara kuyuzuza wanatereta n'umukobwa ukamubwira ngo ariko ngo nyumfite inzu. Ariko ashobora kuza akagubwira ati seri ati hariya nzashyiraho umutako w'iki wajya kubona ukabona inzu ibaye nziza uko waruyizi agenda areba udutako agurutu ashyiraho. Murabizimo rero ntimwirwe mumbaza byinshi ngo aba ngo ariko se ngo super namwe ni murebe uko iyo nari bwicara hagiye nyine nari busa nari wagira ngo nari bwice nari bube nkuri mu mwijima cyangwa mwicura burindi. Ariko reba ndahindukira aha nkumva imwe muro nziza y'oxygene, nahindukira aha nkumva marashe. Murabireba namwe mwese. Eh, nero nagira ngo mbabwire ngo hagati aho ngaho mushobora no kuza tukafata ku mazi gacya hanyuma ibibazo bigatangira mugatangira kumbaza. Murakoze cyane. Okay. Okay, I'm sorry. Ni nabyo nibagiwe. Uvuze ikintu cyiza utari kuti indabyo nziza ziba zituma igihugu gisa neza. Uti reka mbabwire abamikazi b'u Rwanda ngani mubaha amazi muba hamazi noneho dutangira ibibazo. Oya ndaza kumwe producing ndamwe introduce buretse gato buretse babanze mufate cyo kunywa nyuma mbabwire aba uyu muntu ndi ruhande uyu muramuzi ni gafaranga uyu yitwa Pastor Gafaranga we muramuzi numwe muri babantu navuze nubundi basanzwe bamaze ibikorwa bya Tom Transfer. Igisubizo nari ngiye gutanga kibaye mbese ukomoje nari ngiye gusubiza inti ayigite warumbwiye ngo sosi y'amafaranga niye sosi ya mbere n'ubwenge buriya hari umugabo bita mwarimu Julius Nyerere yaravuze ngo maskini wa kwanza ni maskini wa akiri, ngo umukene wa mbere ku isi ni umukene w'ubwenge. Buryo ukenye ubwenge ubukenye. Iki gihugu ntago cyubatswe, ntago arapi yatangiye kubaka iki gihugu ifite amafaranga, yagize igitekerezo kizima iravuga iti turashaka ko twubaka igihugu mbere ya byose, iravuga iti gihuriyeho n'abanyarwanda bose, buri munaka muri munya ubuntu wese w'umunyarwanda akagira uburenganzira bungana n'ubwundi. One, ibyo biraba ibindi birangije kuko Imana yabonaga bari mukuri ibafungurira inzira nka zitangira gukamwa. Uragira inka ukaruha inka yari igatangira gukamwa ukanywa mata. That's what is happening right now. You see we are enjoying ariko mu byukuri sacrifices ni zaba data bakuru bacu nibyibingibi nibyo birimo ni inclusive nibi bya Tom Kurasfa nibindi byose muzagenda mubona. Rero nagira nkubwire ngo igitekerezo burya cyambere ni ubwenge. Naje mu igemu murabizi ntacyo mfite none dore amasosiyete akomeye aransinyisha ariko capital yanjye ya mbere ni iki? Ni igitekerezo n'ubwenge. Umukene w'ubwenge niwe mukene. Dukomeza. Natangiye uyu munsi niyo mpamvu iyi ni ronshi. Iyi ni ronshi nta yandi masezerano. Nyuma yuko amasezerano nari mfite yandi murayazi mfitanye amasezerano na Speranza Uganda rwa mbere rukora icyo kunywa abanyarwanda bakunze, niyo mpamvu abanyarwanda mwese uko muri n'abandi babirebera abastari ikintu abastari banyweye ntago ni ikintu kiba gifite ubuziranenge. Buri wese angari mara fata icyo kunywa cya Speranza
hari nibindi hariya birateganyijwe nituva nanga bintu bimeze neza nta kibazo iyo wageze kuri super ubugeze ku kirombe cya paradiso byo byo ni ibintu bizwe ubushize wasinye ama contract ahantu hatandukanye twaje muri press conference ya gutya tubona ku kintu cy'abakozi gusa n'amatike twa bya byo no kuri ntagari bashinga rero uri twaje hari bari bari gusinya contract ya video ati biri yari tutahira aho ngaho twizere ko uyu munsi wasinye amafaranga n'iki kujya mu tuze kumenya ko n'umuntu turibuze kwa batu haragara mukome mu mashyi igitekerezo kizima nyuma nsubiza nababwiye ngo icya mbere amafaranga sinyi aha na amadinari amadinari na amafaranga ataboneka muri Afrika na amafaranga adakoreshwa muri Amerika na amafaranga adakoreshwa Iburayi ayo mafaranga akoreshwa mu bihugu bibiri nayo amafaranga ahenze ku isi akoreshwa muri Oman no muri Kuwait ubu rero namwe mugiye kurya ku madinari nimwongere mwikomere ku mashyi wabyumvishije mugiye kurya ku madinari igihugu cyacu cyateye imbere kiratugeza hakushoboka hose ku isi abanyarwanda itangazamakuru mugiye kurya ku madinari ako nakaze kawe wari ize exchange rate uyirebe nawe nakubwiye ngo jewe numara kumureba exchange wakaba imbazo te exchange y'idinari rimwe n'amafaranga nayo hanyuma ukambira ngo nangahe nasinye kuko nshobora kuvuga amafaranga mwese mukabibimuga Icyo uvuze ariko nicyo uriya yarabajije icyo kibazo ubajije uriya nicyo yarabajije it's the same question eh Kibazo ntabwo cyumvikana neza Akongera ugasubiramo ikibazo cyo kikumvikana neza Kama Umuntu atagira company intego nyamukuru ibari inyungu ariko none ndabaza ngo intego nyamukuru yindi irimo nakantu gasana kishemo kuko umuntu agura imodoka na company yanyu Tom Transfers hanyuma mukajya muri mukodeshereza ari we wayiguriye ikimwe ibyo mutabyikora Ah Urakoze cyane ku kibazo cyiza Iyi company iza mu Rwanda ntabwo ari ku nyungu zacu gusa ni ku nyungu zacu n'abanyarwanda sibyo ubwo rero kibazo umbajije ni kiza mu by'ukuri ariko tugiye kwikunda tukareka igihugu cyatubyaye n'abanyarwanda ntacyo twaba twaraje gukora niyo mpamvu tugusaba niba ufite miliyoni zawe 10 niba ufite miliyoni zawe 7 niba ufite miliyoni zawe zingahe zizane tugufashe hari abantu benshi bafite amafaranga muri iki gihugu badafite aho gushora baragenda bakayagura ibibanza rimwe na rimwe ugasanga ibyo bibanza bakasemwa imihanda ugasanga bibapfiriye ubusa aha bibaye muri high risk zone ariko twe turavuga ati zana izo miliyoni zawe 10 tuguhe imodoka ibi yawe tunaye gucururize buri kwezi ujye ubona amafaranga sibyo ajya kuri konti yawe uyakemuza ibibazo kontra y'imyaka ibiri nirangira tuzongera twicare turebe ya modoka ifite akahe gaciro ifite ze mbaraga ese twayongeza sibyo mu byukuri cyo ni igikorwa cyiza ka Tom Transfers n'abantu aho mwanya wo gushimira abantu barimo baratugana abakiriya bacu nibo batuma dukomeza gutera imbere ndumva rero mu byukuri ntabwo twegwe twaje ku waranyira inyungu zacu gusa twaje no kubaka igihugu murakoze ingwate yatwe nta ngwate ufite amafaranga yawe sibyo urayazana mu bice birumvikana urumva nta erega n'Imana ifasha umuntu kubaza ufite iki duherewe ntabwo waba uri sa kintu nta kintu ufite nguje muri Tom Transfer ngo uyazana ayo ufite makeya tubwira ati dufite miliyoni zinizi ariko ndashaka gutunga imodoka sibyo turagufasha ushobora kuzana izo miliyoni eshatu
ufite intego cyangwa se icyifuzo cyo gutunga imodoka ya miliyoni 10 kazanzo miliyoni 6 ahubwo ati okay izi miliyoni zawe 6 zizajya zikungukira ibihumbi wenda 200 ku kwezi none tukagenda duteranya mu mafaranga none oya mafaranga kazajya kuri rwa urwego rw'uko ayo mafaranga kubyari imodoka sibyo muri kubyumva neza none oya mafaranga yamara kuzura imodoka tukaguhamagara ati none wowe warashoye dore none aho ngwino ufata imodoka yawe amafaranga yawe washoye muri company yabyaye imodoka nawe ukatangira kugenda mu modoka ni wagendaga nakamoto izuba ukabura rihunze imvura rikada murabyumva neza ahubwo si nibaza impamvu mutaza n'amafaranga hanyu muri Tom Transport bafashe ni muyazane yego okay murakoze cyane ubaje igisubizo ikibazo cyawe ni cyiza kuburyo n'igisubizo ngiye kuguha uri buze kunyurwa super manager yes wese reka ntago ndasubiza cyangwa ntago ramusubiza yamubaza impamvu ngo bakoranaga nabandi bakabahisemo no gukorana nanjye kire ngo arasubiza nyuma murahita mu bazana reka ngusubize neza iyo company itangira ibitaraba super sibyo bigusaba imbaraga exactly kugira ngo ibe super ubu ngubu urwego turiho ntabwo turi gukora n'abandi bataraba super kuko company ni super yamaze kuba super exactly turi gukorana na super bishop twakorana na super manager mwumve nyine urwo rwego rwa company niyo mpamvu rero twahisemo gukoresha aba super kuko natwe urwego tugezeho nurwa aba super turi super company exactly niyo mpamvu ntago ari company yose yakorana na super manager nyine yes ni company icuruza imodoka ntago ari boutique sibyo ni mu mamiliyoni mubanze mu byumba ma apartment ni mu mamiliyoni murakoze cyane ikibazo rero ifite nashaka kubaza ubushize Bruce Miro ndakimara gusinya miliyari y'amanyarwanda interview zakurikiyeho super manager yagaragaye arimo anenga ayo mafaranga avuga ko ari n'ibihumbi ko bidashoboka uyu munsi tuje muri press conference super manager yaje gusinya amafaranga none we yanze kutubwira amafaranga yasinye ni byaba ari ugusuna kugira ngo nabagaragaze yuko aye ari munsi ari cyangwa se nari icyo ni gisubiza musubize ndabwo gusubiza byombi wakererewe abanyamakuru hanga baraza kubikubwira Irene de Choice yararaha twagiye kwatsa Benzi hari twagiye kwatsa Benzi hari twavuye ara twakize double cabin ngiri ngirenga abanyarwanda babikurikira aha hari type y'imodoka zose ariko gutunga Hyundai nabyo tukagira buri areka nkubwire abaturage benshi ku isi umubare mwinshi w'abaturage benshi ku isi ni abakene ntabwo abaturage benshi ku isi ari abakire rero wabyumvishije niba bavuze ngo turazana Benzi eshanu dufite abakire batanu ariko reka tuzana iz'abandi basanzwe wenda zisanzwe nazo nabyo ni byiza tworohereza ubuzima abantu ariko ntabwo twazana iby'abahenze gusa none se abo hasi bo lazima sisi ni company ambaye na wajari pia watu wa chini hanyuma icyo waruvuze cy'amafaranga buriya ndibaza ko amafaranga agira ibanga kandi akazi kagira icyo bita ngo ni confidential matters aho bigeze niyo mpamvu nabwiye nasinyiye amadinari amadinari ni amafaranga mugende muyibaze reka dukwire gukura no mu mutwe none se ndababwira amadinari mwana yobewe uko idinari rimwe rigiye kicyenga mu banyarwanda icyo nababwira rero amafaranga niyo nkoze diri yariyo yose guhera uyu munsi abanyarwanda babimenye birabujijwe murashaka ko bazamfata mu nzira ngende hano mu nzira none umuntu nkubite kabari urayizwe bita robari natangaje ko sinye miliyoni 200 uwo munsi narabyutse mu gitondo nsanga hafi abantu bagera ku ishuri ukureba ishuri ikigo cy'ishuri cyangwa ikigo bari imbere y'inzu yanjye wabyumvishije rero icyo nagira ngo mbabwire mujye munakurikirana amadiri Cristiano Ronaldo ejo bundi yasinye Pepsi
ntago bigeze bavuga amafaranga Cristiano Ronaldo yasinye. Yaravuze ati jewe nasinye kuba brand ambassador wa Pepsi. Baramubwira bati bimeze bite. Aravuga ati nzagerageza guhangana n'ubukene nk'izina ryanjye. Mfasha n'abakitiritse bakerye benshi. Ariko sinamara abakene ku isi. Rero icyo navuga niki? Nshobora kubivuga none nava murashaka ko nsanga road broker ari abantu bakankubita roba. Ubu mwakwishimo mwumvishe ngo super yagiye. Mwabyumvishije? Rero icyo nagira ngo mbabwire nasinye amadinari. Nasinyenye na company bita Super Transfers Company. Ni company ya mbere mu Rwanda ifite amamodoka meza akodeshwa anagurishwa. Ku mafaranga yawe makeye. Ku mafaranga yawe makeye. Bwa nyuma. Icyo nagira ngo nsoze. Aba banyarwanda kazi bari hano. Ngira ngo mwabibonye rega tujye tunemera nabibabwiye. Nabibabwiye ngo inzu uyubatse kabaho gusa. Nta mutaka uyiriho. Iba ari nk'imva. Izi modoka zose mureba impamvu muzireba ha zikaryoha nuko mwabonye umwana w'umukobwa uko yaricaye muri Benzo uko yasaga. Reka rero uyu nguye umukanya agiye kujya kwa Tadabo Kabeni hariya muyirebe uko abameze. Aricara marcha ugira ngo ni Queen Elizabeth igera afite imyaka 24. Okay. Wenda nuko bari kubaza ukanga kugisubiza mu minsi ishize nibyo babigarutseho. Bruce Melody yatangaje ko asinyiye miliyari y'amanyarwanda. Oya Bruce Melody we. Muretse nkuce mu ijambo. Bruce Melody we sinkishaka kumuvugaho cyane kuko iyo utazi kubara buriya naramwishyuriye. Abanze yige kubara amenye amafaranga icyo aricyo. Namara kumenya kubara none muzamaze muti miliyari ni iki ikora iki? Erega nibuka je murenganya abantu. Ni impamvu natwe turi kukubaza. Uwuze kubara. Kandi miliyoni 200 uzitangaza nabwo waruzi kubara. Nabwo turashaka kumenya ngo kubera icyo uri gutinya kuvuga amafaranga wasinyiye na Tom Transfer kandi bavuga ni company ifite amafaranga. Cyangwa ni igihuha kugira ngo utere ubwoba. None se reka mbabaze. None se reka mbabaze. Si ubwa mbere ariko nanze kuvuga amafaranga nyuma ya ejo bundi nasinyanye na Migros Shop Online ntabwo navuze amafaranga. None se ntatse nkabwira nasinyiye miliyoni y'amadinari hari wahakana se ntibiri mu mutima wanjye. Ariko nababwiye impamvu nashaka kuvuga amafaranga nzongera gusinyira kugeza bakamasaha. Genda umustari abantu ibibazo bafite ni byinshi ku isi. Igihe nsinyira miliyoni 200 nkabivuga na mu gitondo nabyutse imbere y'umuryango wanjye nsanga abantu bangana n'ishuri bavuga bati niyo mpamvu navuze ngo mwebwe muri itangazamakuru muri intumwa za rubanda muri ijwi rya rubanda icyo mugomba kubwira abanyarwanda mugomba kuvuga ngo super manager yasinyanye na Tom Transfers kuba brand ambassador asinyira amafaranga yitwa amadinari yanga gutangaza umubare w'amafaranga kuko yanga umva nushaka kusinya nufura kuvuga atatu gena sinya amadinari super manager igihugu cyacu kirimo umutekano ufite mpungenge ki zijyanye n'umutekano ntabwo ari umutekano ntabwo mvuga ko bashobora kunya ku mutekano ahubwo icyo mvuga ni iki icyo mvuga nuko nshobora kugenda nonaha erega n'umwe umuntu atakuteza umutekano ariko umuntu yagusaba kandi urabizi giye mu by'Imana ndemanye muwezo gutanga murashaka ko nzimara ibyanjye byose ntanga bakavuga bati super umuntu ubuse none nani mvuga nasinya amadinari mukaryama muti ntituvanga natwe duye ku madinari super manager ndi umufatanyabikorwa wa Tom Transfers hanyuma banza wumve amafaranga nasinye na Tom Transfers ni amafaranga yitwa amadinari mbahaye ikizami mwese hano muva mugende ni mumara kumenya uko idinari rivunja muzongera dukore press conference ni tuwongera gafaranga we arabivuga iki byo bintu urumva ejo bundi sinyanya na Migros Shop Online wari uhari wowe nanze gutangaza amafaranga wawe muvunyi mutonde muvunyi urumuhamye wo kubihamya nacanye nawe mu giporoso Breza yari ahari wa wundi wa GB Rwanda ari he wabonye ukuntu abantu baryama mu muhanda baravuga bati super dukize super tubesheho biriya nibyo nashaka kuko ntabwo ari ukuvuga ngo ndanga ku nkuko bavuga ngo igihugu gifite umutekano nibyo ariko si bisa ariko umuntu azaka kwikubita imbere ati ndapfuye uzabigenza ute kandi wabyumvishije ariko icyo nshaka kukubwira ni iki abantu tuzakomeza gusangira n'ubu murava ngiye kujya live gatoya hanyuma ibindi ni oya nta kibazo namwe mukomeze reka amaguru gusa icyo nagira ngo mbwire abanyarwanda byo
Oya nirayivu ndayikorera aha. Nirayivu kuko izwi ryanjye ubundi urabizi n'inkinta ritontoma mu ibashyamba. Eh. Ntabyo ubusambo. Gye navuze ngo super manager. Ezo bundi nasinyanye na Microsoft online. Ntabwo natangaje amafaranga. Igiye ntangaza miliyoni 200, gye ubwanjye nari ngiye gusigara na miliyoni 10 mu mufuka. Abantu bose mwarebo wowe the choice. Urumanyo kubihana. Ntwari ko nago waje Kanombe. Oya nta kwimana. Ya ni bad money. Allo? Yes. Oya nta chose mureke gukatinga mukomeze gahunda zose bazikomeze. Yes, live isi yose irimo irandeba. Yes, eh. Icyambe Intare iyo yishe intare yihize ikica bari bisanzwe kuri yo yewe nibyishimo ariko nubundi ni ngombwa umuhigo ngomba kubona kuko ndi intare mu ishyamba icyambe ndashimira abanyarwanda ndashimira abantu bose ko abashaka kugira amamodoka abashaka kugira amamodoka ikintu ntekereza cyo turi bakuru twese ntago naba na ntago twaba twazindutse hano mu buryo bw'ibihuha ariko nk'uko umuyobozi mukuru yabivuze manager wacu akaba na n'umubyeyi wacu niko nabivuga akongeraho na super manager urabizi mu masezerano y'imikoranire n'umuntu hagati y'umukoresha n'umukozi bijya bishoboka yuko ushaka gukora kontara ntiyatangazwa amafaranga wakuba ba kampani yaguhaye ariko sikaba ari ibihuha kuko ndatekereza ko amafaranga super manager yayahawe kandi yishimira ari nayo mpamvu yemeye gukora kuko ndatekereza ko muvuze ngo ibyo twasinyishije super manager ni ibihuha n'izi modoka murebe inyuma yanyu nabwo ubwo byaba ari ibihuha kandi namwe murimo murazibonera bivuge ngo rero Tom Transfers ni company nziza yenyimazemo imisi kampani naboneyemo umugisha kandi irimo n'abantu benshi bagiye batandukanye irimo abahanzi ba gospel kandi nabo ni abambasada bamazemo igihe bivuge ngo rero turi kwaguka mu buryo bwo gutanga imirimo ndetse no mu buryo bwo kugeza ibikorwa byacu ku bantu kuri bivuge ngo rero icyo cyo kuvuga ngo wenda byaba ari bihuha kuko nta mafaranga yatangajwe ndumva kitabi cyari ikibazo cyane murakoze bakuru afitemo imigabane hano muri kapani kandi averiswa neza amusore kuguca mu ijambo mu batwara imodoka za Tom Transfers nuri yarimo muvunyi wabazaga ngo ejo bundi yarambiye ati niyo modoka nziza isobora kugenda bivuge muvu urumpamye wo kubiha na kuvuga kuri se nibibi yewe naguze imodoka ariko twaguhaye imodoka nziza ya bo nari nyiri gusobanura kwa kantu gatoya bisobanura ngo namwe muraha ngaha no kampani ni yanyu namwe ubwanyu abanyamakuru muraha ushobora kuba uri gukora itangazamakuru ariko ntago ariho imirimo yawe igarukira ushobora kuza muri Tom Transfers mushobora kwifatanya muri batatu cyangwa muri bane ukavuga ati dufite amafaranga yacu kuri kote kandi ntago arimo arakora kandi burya amafaranga abereyeho gukora nawe ukora kugira ngo mwungikane ukaza muri kampani ukagura imodoka ukajya uveriswa buri kwezi bivuge ni urugero nicaye hano nk'umuntu wamamaza ariko n'umufatanyabikorwa bivuge ngo na super manager nawe ubwo buryo nawe burimo ntagaje kwamamaza gusa aje no kugura no kuba we byongere nejo bundi super manager ni mu mango yakoze agence wenda ibyo mubinzi ndi umucuruzi ya ndumva mwakomeza mukabaza umuyobozi ndi umucuruzi mujye murabimenya super manager ngo hano ndi umufatanyabikorwa ndi umucuruzi ndi n'umu brand ambassador kuko ibyo byose super no ku maradio na he sibyo ariko
dukeneye n'imbaraga za supa nyine ngo company igeze ku rwego ruri standard urwego rwo hejuru rukeneye n'imbaraga za supa manager ni international ntitubyibagirwe sibyo na company ari gukora nayo akakanya na international exactly ashobora kuba atababwiye ibyicaro byacu hirya no hino dukora muri USA dukora mu Bubiligi dukorera Japan Canada hose dufite ama office akira sibyo ni international rero oya ndashaka kwereka abantu umuntu uzajya ubakira supermarket iyuje muri supermarket ya Tom Transfers hari abakwakira ngwino wa mwami kazi ngwino oya mureke yitsimbye mu mwiherero na yitsimbye oya ntuka oya areka abantu bagomba kujya bareba abantu babakiriyo protoko nziza ya Tom Transfers iyuje abakwakira barasaba mwami kazi yatinye ngai kumira yo mama igumira igiko byihorere ngadukomeze ako super wenda uyu munsi mwaduhamagaje hano ngo tuze tumumurike ibikorwa n'ibyo ugiye gukora n'ibyo ugiye gukora na Tom Transfers abanyarwanda basigaye mu rugo cyangwa nabiciye mu biro byabo nibabona ngo super manager nibyo twahereye kuva kare tukora press conference n'umuntu wayibona ntabwo yamenya ngo iganisha iki ni ukubona nyine super manager yambaye umwenda wa Tom Transfers dusobanurire nka super manager ayo madina hari uri kuvuga hari agaciro n'ubundi amafaranga ariko ushaka urashaka kuntera nibwo cyangwa urashaka kugira ngo tugabane nibwo urashaka kuntera cyangwa urashaka kugira naguhaye ingero zifatika nakubwiye hari abastari bakomeye ku isi Cristiano Ronaldo yasinye Pepsi Diamond Platinums yasinye Pepsi ni urugero ngenda nguha Davido yasinye watiriya Infinite abo bose ntibajya bavuga amafaranga yabo barahamagara itangazamakuru kubikurikirana ubihari urebeho nta mafaranga bajya bavuga nasinye Tom Transfers ni igikorwa cyo kubwira abantu ko umustari wabo super manager yasinye kuba Tom Transfers nakoze ikosa mu buzima nzahora nicuza natangaje miliyoni 200 mu gitondo nsanga abantu bangana n'ikigo cy'ishuri imbere y'umuryango wanjye wabyumvishije kandi ntago nakwemera ko umuntu agaragaza ibibazo kandi nitwa ko ndi voice of the people wabyumvishije badman voice of the money kandi usinye miliyoni 200 ugasigara hafi 10,000 ujya kubona ukabona none se mfite abafana muri Tanzania bakagwe baraje mfite abafana Uganda ba Masaka na Mbarara baraza aba bakene mfite Masaka na ko mfite abafana muri Congo Bujumbura ngiye kubona mbona ba Buyenzi baba muri Zandagaswi za Buyenzi na Bwizaho nabo baraza ba bandi bati super manager wakize natwe dukize ndabigenza ne byabaye ngombwa ko saranganya nabo n'abafana banjye guhera icyo gihe ndiga ndavuga nti ah umuntu nibwo yambwiye ati nayo ntaramenya urumva nayo ntaramenya ko hari icyo bita mu kazi ngo ni confidentiality of the work ibanga ry'akazi siri ya kazi urumva ubu ngubu ntabwo ni urugero ntabwo ushobora kujya kubaza igihugu ni urugero ngira ngo abanyamakuru murakoze cyane ah sore mani usubiza uyu nguyu kamanze nihanaguze hanyuma musubiza oya shaka ko tugabana ngira ngo amafaranga yanjye ariko reka ngusubize reka rero masubize ikintu abanyamakuru mujya mubaza mujya mukorana inama cyangwa se press conference nk'iyi n'igihugu n'abakuru ndetse n'umukuru w'igihugu mujya mukorana nabo hari ibibazo bajya bababwira bati hari nk'abigeze kwaza ngo bari abantu ngo mwabafashe mute ntibabwira bati iryo ni ibanga ry'akazi ntibajya basubiza batyo mwese murashaka kumenya n'ibanga ry'akazi kanjye ngo nangahe nangahe ko mwastikinze ku amafaranga nangahe murashaka kuntera se murashyiraho road block murashaka kunkubita roba wabyumvise rero amafaranga nasinye iryo ni ibanga rya super manager icyo mugomba kumenya nuko mwari buzatangare abanyarwanda bari buzatangare iyo namamaza Tom Transfers bakavuga bati super manager ari umustari wacu ariko twamugize umustari ko atabitumenyesheje kuko achievement yose agezeho nziza twamugigikiyemo arayitwereka urakoze cyane ahubwo ubwo niwe ubajije ikibazo ikomera amashyi uri umugabo abandi ikomera amashyi icyo mvuga rero ni iki uyu mugambo aje ikibazo ngo Tom Transfers we kwiteze wiki none se niba mfite abafana isi yose hari abafana batari barakurikiye Tom Transfers nkuko yabigubwiye manager hati uyihagarariye ku mashow director wabo n'ushinzwe ibikorwa by'ubucuruzi n'ibyabo bose ahubwo rati jewe tukwiyeze ku rwego rwo gukorana na super ni ukuvuga ngo bakurikiye image ya super ni brand
So there are some followers, there are some people who are just after me. There are some people who want to know what I'm doing. There are some people who should join what I'm doing so that they can do, because I'm there. I'm their star. I'm their role model. You get what I'm saying? Nimugoro wa rumuntu wambiye urakoze cyane. Nawe ndanamushimira. Yampamagaye iri koti nambaye murarirebe iyi ni kado. Yambiye yigenza ajya mvugisha ukuri. Iyi ni kado umuntu yamaye. Ya telefone nimugoro warambira ati ngwi nungwe kado ara makoti yadutse. Ni nje ndipimamo ndavuga intereke nze nzana ari twari muri press conference. Ati impamvu. Ati nabwiye umuntu urabona naragiye njya guhahira mu iduka rye. Big man ari he? Where is Big man? Big man, come. Stand up. Good man. Reka tujye tuvugisha ukuri. Big man. Uribuka umuntu wigeze kuntwaraho hariya opposite na Kamagaini ufite iduka witwa nde? Yitwa Martin, I think Martin. Ikizigenza Martin. Eh? Yarampamagaye ejo. Arambira ati gye ngo hayiri koti ry'ubusatu ubundi ndigurisha ibihumbi niba ngari 50 niba ari 100 simba mbizi pe. Arambira ati cyagihe igihe uguri pantara hani shati bakagufotora ati nayeretse abantu bagera nko kwicumi bakajya bavuga ngo niba supermana ajya hahira natwe turahahira niba supermana ajya hahira natwe turahahira ubwo sinakoze akazi supermana ajya se niba yemeye ko umva ikibazo hanyuma hari ikindi tutari wababwiye kaoshi twari twibagiye ibindi bintu abantu mutunga imodoka abantu bagira kaoshi nziza cyane abari Musanze nabo babyumve Musanze bafite ibiro bya Tom Transfers ibindi bibabwire nawe arakoze cyane super manager dufite ibintu byinshi bitandukanye dufite kaoshi dufite garage dufite supermarket dufite coffee shop turimo turagenda rero dufungura ama branch mu gihugu hose I Musanze twamaze kugerayo turitegura kujya I Rubavu turitegura kujya I Huye mbo gusa ndashimira cyane abakiriya batugana ntekereza ko namwe mwaje mugiye kwiyongera ku bandi bakiriya buryo tufungura igihugu cyose ku buryo Tom Transfers zaba y'abanyarwanda bose kandi umuntu wese ufite ikibazo cyo kugenda mu modoka aho atuye hose nubwo yaba atuye mu cyaro cya Rurindo cyangwa ahari hose agende mu modoka nziza za Tom Transfers iki ni igihe Tom Transfers yaje gukemura ibibazo by'abanyarwanda bakeneye aho kuba amapartement meza kibagabaga zirahari hano Kicukiro ho si ni nyinshi n'ibindi mwebwe nimutugane muri benshi muzagenda mugenda mugubwa neza kandi ntekereza ko iyi ni company y'icyerekezo izabafasha murakoze cyane karame ariko ngire ngo ababonye babiri hari abavuze bati twebwe turaza gukorana ikiganiro turi mu kazi kuko nk'abari bakora muri supermarket ya Tom Transfers hanyuma icyo navugaga cy'abakobwa beza batanu ngire ngo mu byo ku isi bagendera iyo bagiye gutanga Miss World Miss w'isi yose bagendera ku burebure niba muri uru Rwanda hari umukobwa usumbuye sha muri muntu wese uko aranza mugabira inka mwabyiboneye ni oya nuko ari bo bafite standard yo gukitarana na super ubu rero noneho reka abanze haguruka banze uje kumvira ya Dabo Cabin ko yaka neza abanyarwanda bajye bamenya ibintu ko bisobanutse Just
sinya nange ndahita sinya. Magic.